Ndagira ngo mve neza iyi nkuru, wumve n'isomo ririmo. Igihe kimwe hariho imbeba. Iyo mbeba ariko ntiyishimiraga kuba rwose Imana yarayiremye ari imbeba ihora yirukanka, isufferinga, ihunga ipusi ngo ipusi zitaza kuyigirira nabi. Umunsi umwe ibwira Imana iti: "Ese Imana, wamfashije ukangira ipusi, ko ndambiwe guhora nirukanka mpunga izo pusi koko?" Imana irabikora, ya mbeba ihinduka ipusi. Imbeba mu guhinduka ipusi yumvaga ko byose birangiye, igiye kubaho neza, ariko siko byagenze. Mu guhinduka ipusi, umunsi ku wundi imbwa zahoraga ziyirukankana nazo zishaka kuyica. Irongera yegera Imana ati: "Imana, ahari imbwa nizo zikomeye, wanyigirira imbwa pe." Imana irayumva, yihindura imbwa. Mu kuyihindura imbwa yari azi ko birangiye, ariko siko byagenze nanone, kubera ko umunsi ku wundi ingwe zahoraga ziyirukankana. Irongera yegera Imana ati: "Imana, rwose wamfasha ukampindura ingwe, menya ahari ariyo ikomeye." Imana nabyo irabyumva, iyihindura ingwe. Mu kuyihindura ingwe, nk'uko yabikekaga ko birangiye igiye kubaho neza, siko byagenze nanone, kubera ko umunsi ku wundi intare yahoraga yirukankana buri munsi. Irangije irongera yegera Imana, irayisaba iti: "Imana, ahari wangira intare, menya ahari intare ariyo ikomeye." Imana irayumva, iyigira intare. Yari izi ko ibonye amahoro rero, ariko nanone siko byagenze, kubera ko umunsi ku wundi abagabo b'abahigi bahoraga bayirukankana amanywa nijoro. Irongera yegera Imana rero iti: "Imana, hari wangira umugabo, kubera ko umugabo ahari niwe ukomeye." Imana irabyumva, iyihindura umugabo. Mu kuyihindura umugabo rero, dore ngo itahe igere mu rugo isanga umugore nawe yikajije ati: "Wari urihe koko? Wari urihe ko watinze gutaha?" Igitaraganyita yegera Imana iti: "Imana, wamfasha ukampindura umugore, menya ahari umugore ari we ukomeye kurusha umugabo." Imana irabyumva, yihindura umugore. Mu kuyihindura umugore rero, dore umunsi umwe ave kuvoma rwose, ageze mu rugo asange mu nzu harimo imbeba, yikange cyane yiruke, ariko agana ku Mana ati: "Imana, noneho mpindura ungarure ungire imbeba nanone, kubera ko nsanze nari nkomeye ahubwo ntabyo nari nzi." Isomo twakura muri iyi nkuru: burya icyo uzaba cyose uzahora wifuza, ikiruta byose uzimenye, uzamenye icyo uri cyo, ubundi ugihe agaciro. Njyewe ndi Niyo Daniel, buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Murakoze cyane, ndabakunda cyane, mukomeze mugire umunsi mwiza.